sha munsi wanze mwana eri wanze ari kumuntu yashaka kujya bigenda usere kwa kamubwire ije tujye kwirisha as you anse da combat de burikare kutoka maza mpe kabisa ariko imari tubonye tukabona umuntu kabisa ndega do agaraho turamubonye ugoka je ewe bwe guhahera abana banje covid yateye ndisafara ariko mu mbabare nzamuke icare hasi nicyo gisubiza ahubwo mara icare hasi ndiyo mbarebera ariko mu mwambabare yego ako wundi wowe witwaye nkuru ku rwikoreye amabari gitanga umusoro none sano twaje mu kintu byo birimo gafuka kwanza mwakire ariko mu zana turayebe zana turayebe kutanye cyamo pa kutanye ni bicuri mu mana ni bijumba ni myumba ariko wundi wowe ko mana yanyu mwamba mwamba kwanza mwakire neza gafuka mu mugirimo udufaranga na dutanze no se murashaka kugira ngo ahereze iki koko udufaranga na turebe tugaranye ni telefone turebe nayo yizana mwakire nayo nyibana mwakire ariko mundeke murakoze Eri ni baro tugenda ko tujye kugabana n'abagenzi n'abanewe kwanda. Gabo mu byo muhore. Ntabaga umwe murakoze ariko kibabwiye. Ndabavunye kabisa. Ayo, ayo. Bro, menye abaturage bose nono bamenye ko gahunda ari guma mu rugo. Ibyo ngiye kuba umwana w'abatage na zaba bambaye bakoma. Ngumva bakagutu kutaka ari kaka. Ntiwarebe. Uwo ni umugabo wagira hari icyo bazaba. Umugabo uhagarara. Cyangwa agapfukamunwa. Agapfukamunwa. Uyu na bene wanyu babayuka. Ibyo banya. Se nta kintu kigaragara. Ambara agapfukamunwa kwanza tumaze kuvugana. Agapfukamunwa ntako mfite cyangwa agapfukamunwa. Nyine koroniyo ngo kure mu maso ushyiremo agapfukamunwa ni byo tuzi. Agapfukamunwa. Kambare tugufashe kugufashe. Agapfukamunwa. Agapfukamunwa.